Iyo tusubije amaso inyuma tukareba aho u Rwanda ruvuye kuva muri 1994 naho rugeze uyu munsi, dufite impamvu nyinshi zo gushima Imana. Twabuzwa n'iki gushima Imana? Amahoro n'umutekano dufite. Twabuzwa n'iki gushima Imana? Kuba nk'Abanyarwanda twarongeye kubana mu mahoro. Twabuzwa n'iki gushima Imana? Ku mashuri, amavuriro, imihanda, amazi, amatara bisigaye byarakwiriye hose mu Rwanda. Banyarwanda rero, namwe Banyarwandakazi, dufite impamvu nyinshi zo gushima Imana. Niyo mpamvu mbakangurira kuzitabira Rwanda Shima Imana iteganijwe ku itariki 29 z'ukwezi kwa 9 kuri Stade Amahoro. Muzaze muri benshi dufatanyirize hamwe guha icyubahiro n'ishimwe Imana yacu. Murakoze.